ariko mu kubishyira mu biganza byabo cyangwa se mu kuba mu biganza byabo bikagaragara ko nta mbaraga bafite zo kurinda icyo kintu bagezeho. Abazungu nyine bo bari bazi gusesengura bagafata inasi bagasesengura bagatata mbega baje kuvuga bati byanga bikunda iyi repubulika abantu bayiharanire ntago bayihabwe idahawe ba nyirayo nyirizina aba idahawe rubanda cyangwa se idahawe abahutu bayiharanire. Abazungu bari bari guhabwa karimu mu gihugu bikagaragara ko igice cy'amajyaruguru bo kiri kubafungana mu mutwe kiritari kubakira aricyo cyari kiyobowe n'abaruka rwa bishingwe haziyemo nabo bita babasebya nabo bandungutse bigaragara ko igice cy'amajyaruguru nyine cyane cyane aricyo cy'abahutu kitari kumvikana neza n'abazungu kandi kitari kumvikana n'ingoma nyarwanda nyine kandi Musinga yarashyigikiwe n'abazungu kuko yari yabahaye karibu yego ariko abo mu majyaruguru ntago babikozwaga. Ni ukuvuga ngo rero bamaze abazungu nibwo bageze ku butaka bw'u Rwanda nibwo bamenye ku butaka bw'u Rwanda nubwo ari u Rwanda rw'abanyarwanda ariko harimo abandi bantu babiri batandukanyije ubwoko aribo Batutsi n'Abahutu. Abahutu byaje kugaragarira n'abazungu ko Abahutu bumva nabi cyane bahereye kuri uwo bisango bya Rugombituri siko noneho bikagaragazwa na barukara rwa bishingwe mu majyaruguru imyitwarire bageraga ku bazungu nyamara bagera mu ngoma nyine nyiginya y'Abatutsi bagasanga bo barakirwa neza amakuru bashaka barayabona ibyo bashaka barabibonera ku gihe bigatuma bigaragara ko Abahutu bumva nabi Abatutsi bo bakaba bashaka imishyikirano nk'uko bohereje intumwa ishangi bazoherereza abazungu bavuga bati turashaka kubakira mu mahoro nta kibazo cyacu. Noneho ubwo ngubwo abazungu bo mu kubireba nabo burya nta gihugu nyine kitagira ubutasi mu kubireba babonaga ko byanga bikunda hari ikindi kintu kihishemo atari gusa bishingiye kuki muri ba bandi bari beza ba Batutsi bari beza haje kuvamo intambara yo ku Rucunshu. Umuradio TV ijwi rya Rwanda. Shuti zacu shuti z'umurabyo TV twenye kwasuhuza mu herere hose ku butaka bw'u Rwanda mu mbibi z'igihugu cyacu cy'u Rwanda turasuhuza umunyarwanda uri ku mugabane w'Uburayi. Turabashimira cyane ko mwa mudukurikiye muri benshi ni wa mwanya mwiza cyane tubagezaho ibiganiro turasesengura kuri politike y'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Dufite umutumirwa hano imbere yanyu ari buze kubibwira mu buryo buhagije naho yaturutse arivuga mu buryo we yumva ashaka kubimenyekanishaho. Reka rero tumwakire maze twinjire neza muri bya biganiro byacu tubibutsa yuko mudukurikira kuri shene zacu uko ari eshatu hari Umurabyo TV nyirariwe turi kuvugira ku uyu mwanya ndetse no kuri Nkusi Uwimana Agnes ndetse incamake y'ibiganiro byacu tuba turi bageze mu masari imbere mukajya mubisanga ku indi shene yacu Umurabyo English. Mukomeze rero mudushyigikire mukomeze mudukurikire muri benshi natwe turi hafi yanyu. Reka tukwakire uratangira wibwira abadukurikiye abaduteze amatwi urabibwira mu buryo wumva ushaka kuba kumenya. Okay, murakoze cyane. Nishimiye guhagarara kuri mikoro cyangwa se kuri kamera y'Umurabyo TV kugira ngo tsuhuze nange abanyarwanda bose aho bava bakagera bazakurikirana iki kiganiro ndetse nabo tuzakomezanya mu bihe bitaha nibashima ko twakongera gukorana ikiganiro. Yewe rero nitwa Igiraneza Eric navutse mu 1991 navukiye mu cyahoze ari komine Ramba ubu ni mu karere ka Ngororero hahoze ari mu ntara ya Gisenyi ariko ubu ni mu karere ka Ngororero ni mu ntara y'Iburasirazuba. Mu ntara y'Iburengerazuba? Y'Iburengerazuba kwa. Ni ukuvuga ngo ariko aho narerewe hanyuma kuko aho navukiye ntago ariho narerewe mu karere ka Kayonza ahantu bita mu murenge wa Gahini mu cyahoze ari komine Rukara. Umurenge wa? Wa Gahini. Umurenge wa Gahini. Uburi aha cyahoze ari komine Rukara ariko ni mu murenge wa Gahini mu karere ka Kayonza. Ni ukuvuga nanjye nakurikiranye ku bijyanye n'amateka y'igihugu cyanjye bitewe n'imvune nabaga mfite mu mutima nashakaga umuti wayo ko wakira
bintera umurava wo kwiga amateka y'igihugu cyanjye nganiriza abakuru bayazi nganiriza ababyeyi mbega nkora ibishoboka nsoma ibitabo niga bibiliya njya mu gikristo biramfasha ku buryo nanjye ibyo majije kugeraho numva ko nabiganiriza abandi nkumva ko hari icyo byabafasha kandi ndakeka byanga bikunda biri bubafashe kuko Imana niyo nkuru niyiri buherekeza ikiganiro niyo nkishinze urugo rwo hejuru ni ukuvuga rero ndashaka cyane cyane amateka nibanzeho n'amateka guhera y'u Rwanda guhera ku byabereye ku Rucunshu kuzamura uko kugeza ubwo Repubulika yaje ukazamura kugeza mu bibazo byagwiriye igihugu cyacu mu 1994 Jenoside ikaba yakorewe Abatutsi kuzamura no kugeza mu gihe turimo ndetse n'ibihe bizakurikira uko turi kubireba icyerekezo byaba bifite nihuse ntarambiranye ndashaka gutangirira ku hirya gatoya mbere y'uko intambara yo ku Rucunshu iba ndatangirira ku mugabo bita umwami Mutara Rwogera yego ari wese wa Rwabugiri wa Kigeri wa kane Rwabugiri mu icyo gihe cye hari uburyo yateguye uburyo umuhungu we azayobora umwami Mutara Rwogera yari afite izina rya Mutara ariko iryo zina ry'ubwami ntago nzi icyo risobanuye neza ariko Kigeri ryo numvise ko bisobanuye umwami w'intambara umwami w'inkotanyi ushinzwe kurwana yagura igihugu agashingwa kwihimura kubanzi basuzuguye igihugu cye cy'u Rwanda nyine ubwo nicyo ndi kuvuga akarwana ashakira amahoro igihugu cye abanzi barasuzuguye igihugu ni bande abanzi ni ukuvuga abataravugaga rumwe nawe haba bari imbere mu gihugu no hanze yacyo abo bitaga abanzi ni ukuvuga ngo niba ashaka kwigarurira nk'ubutaka bw'ahantu runaka kubishaka gusa byatumaga abakiri abari mwako gace igihe batamumanikiye amaboko ngo bamuyoboke abashyira kuri site y'abanzi nta kindi kintu byo kuvuga ngo bapfuye n'iki kuko ashaka kubigarurira gusa kugira ngo akomeze yagure u Rwanda ariko mu by'ukuri bigaragara ko muri basogokuruza bacu icyo gihe batekerezaga ko u Rwanda ari ukwagura ubutaka u Rwanda barutekerezaga nk'ubutaka umuntu akavuga ngo u Rwanda ngo rukora kuri Congo ngo rugakora ku Bugande kuri Tanzania ariko mu by'ukuri ubwo ni ubutaka ariko kurwanya iruhande ibyo nize u Rwanda nyirizina ntago ari ubutaka ahubwo ubutaka hari ubutaka bw'u Rwanda u Rwanda bavugaga ko ari ukwaguka ariko ntibagaragaze icyo ngo ni ukwanda ngo ni ukwaguka ariko bakavuga ntibagaragaze ngo ni iki cyaguka ni iki nyirizina bakaba batujijisha cyangwa se nabo bitewe n'ubwiru baba bafite bwabo bakomeyeho bakaba batujijisha tugatekereza ko ari ubutaka ari ukwagura imbibi z'igihugu mu bwo buryo nanjye niko nari mbizi aya ku rwanjye iruhande njye icyo nagenzuye nkamenya ubundi u Rwanda ni ijambo rishaka kugaragaza ngo rishaka kuvuga umucyo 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 yes umucyo ni ukuvuga ngo rero umucyo uberaho guhangana n'umwijima nicyo ngicyo ubereyeho kandi umucyo igihe ufite imbaraga nta mupaka ugomba kugira kandi umucyo ugomba kuba ufite aho uturuka ushobora kuba uturuka kwitabaza cyangwa se kwitara rishaka kumurikira hacuza umwijima nk'ubu itara ryaka risanzwe turizanye hano ukaricana umucyo waryo ntawe wabona kubera ko umucyo dufite w'ikirere cy'izuba kuri aya manywa urahagije ni ukuvuga ngo rero biterwa n'uko n'uwo mucyo icyo ushaka ko uturukaho ariko ubundi u Rwanda nyirizina ni ijambo umucyo niwe waguka kandi iyo waguka we ntugira imipaka wambukiranya ibihugu byose wambukiranya imigabane ariko ugakomeza ari umucyo icyo nshaka kubabwira rero mu by'ukuri niba bababwiye batubwira ngo u Rwanda inkiko zarwo ngo ni ukugarukira kuri Congo ni ukugarukira kuri Tanzania ni ukugarukira ku Bugande ndetse n'u Burundi ngibyo njye nabishushanya nk'igitereko ni igitereko cy'umucyo cyangwa se ni igitereko kitabaza ariko nyirizina umucyo wo iyo umuritse
urenga ibyo bihugu byose ugakomeza kugera ku mubirere bine by'isi kugera kuri komazisi ndetse no mwijuru no mwijuru no mwisanzure hose ahantu hadakenera umucyo no kuvuga rero iyo bavugaga ngo abakurambere impanga Rwanda bakavuga ngo uyu gihanga tuzi mu banyiginya w'umunyiginya uriya ntagari yo mukurambere ku Rwanda ntagari wo wahanzwe Rwanda nyirizina Rwanda rwahanzwe nande Rwanda rwahanzwe n'Uwiteka wenyine binyuze mu zihenzira uko mbizi njyewe nzi neza ko Imana ubwo yari imaze kurema ijuru n'isi ku munsi wa mbere ku ikubitiro isi yari iriho umwijima umwuka w'Imana ngagenda agenda hejuru y'amazi ariko ku munsi wa mbere ikimana yaremye ni umucyo Imana yaremye umucyo irangije iravuga ibona ko umucyo ari mwiza iwutandukanya n'umwijima umwijima iwita ijoro umucyo ubita amanywa ni ukuvuga ngo rero bikuruye mu gihugu cyacu ndi kwihuta kugira ngo ntajya kure cyane ntatandukira cyane ubwo inshingano y'abanyarwanda mbere n'abami bari bakiyoboye babaga bagomba guhangana n'umwanzi waturuka hanze ashaka kuzimya cyangwa se ashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda cyangwa se ashaka kubangamira wa mucyo ngo umwijima bari wuganza mu gihugu bagambiriye kwagura ariko noneho hakaba n'ijisho ryabaga rifunguye ritumbiriye umwanzi ushobora guturuka nanone imbere mu gihugu kuko bajya bavuga ko byanga bikunda aho babiri cyangwa batatu bari bashyize hamwe nta mwanzi barimo hagati yabo byanga bikunda waza turutse hanze ntacyo ashobora kubakoraho yabarwanya bisanzwe ariko bashyize hamwe nka za nkoni za wa musaza ya numva muza amateka y'umusaza wahaye abana inkoni eshatu ngo bazivune zikabananira bu bwabo bashyize hamwe ari batatu cyangwa ari nabeshi cyangwa se ari nababiri baruta wa munani urasana nta mwanzi wari wese wapfa kubanyuza mu jisho uko yishakiye ni ukuvuga ngo rero u Rwanda tugeze mu gihe cyane cyane cyo kubwa Rwabugiri bisatira intambara yo ku rucunshu umwanzi rwari rufite wo kurwanywa wo gushyiraho umutima ntagara impugu zari zirukikije ubwo navuga nk'ubunyabungo nkavuga ku gice cya Tanzania hariya kwa Bansoro nkagaruka mu Burundi nkagaruka ku nkiko za Uganda bariya ntago bari abanzi ko byari bimaze kugaragara ko muri abo bose nta ushobora kurukura mu jisho ahubwo igihangayikishije umwanzi w'u Rwanda mukuru ari uruntu rwari hagati y'abasogukuruza abo ngabo rwanukaga hagati yabo rwaje kuvamo intambara yo ku rucunshu ariko icyo gihe nk'abami nk'umwami w'Inkotanyi wari warimwe ndavuga Kigeli wa kane Rwabugiri wari warimye ingoma y'u Rwanda yari azi neza ko inkiko ze z'igihugu cye ziri gusatirwa n'abanyaburayi abazungu b'abanyaburayi kandi cyari ikizira umwami ntago yamanikiraga umwanzi amaboko ahubwo byaratumaga akagitabara cyangwa se akagipfira nk'uko mubona Rudahigwa byagenze aho kugira ngo akive mahunge asige abaturage be mu kangaratete byaratumaga akakimenera amaraso ubwo kugira ngo n'abakurikiyeho bazamenye ngo iki kintu gifite agaciro cyatumye umwami w'igihugu akimenera amaraso ku bwa Rwabugiri yaje gusesengura neza babona ko batazabasha guhagarara imbere y'abazungu ariko mu by'ukuri kutabahagarara imbere kwe kwari ukurinda ubuzima bwe ntabwo kwari ukurinda inyungu z'abanyarwanda muri rusange inyungu zihe zo kurinda ibitekerezo byabo bagenderaho amaheme shingiro bagenderaho cyane cyane ari umuco w'ubupfura gukurikiza ukuri ubutabera kugira imbabazi aho biri ngombwa nizo zari indangagaciro cyane cyane z'abanyarwanda icyo gihe ariko we aho byabaga ngombwa ko ari butanga ubuzima bwe cyangwa se agatanga n'ubwawe kugira ngo atsimbure ikinyoma n'umwiryamine mu bandi yabonaga yabigwamo yahasiga umutwe aho hantu ntabwo yaherekezaga ubwo rero cyari ikimenyetso cy'ubugwari cyangwa se cyo gushora abandi kugira ngo mbega cyari ikimenyetso cyo gushaka ibitambo aho kugira ngo yitange ubwe cyabo ikibikeneye rero mu banyarwanda b'icyo gihe nabo ubu ngubu ni ukwitanga buri muntu ku giti cye
suko ushaka kugira ibitambo bagenzi be ngo niba afite iyi ntambara ashaka kurwanda cyangwa se igihe kintu ashaka kugeraho ngaje kwihagararira iyo ngiyo abaturage bamarane yibiri iyo ngiyo ya bego ubwo bizagenda bisobanuka buhoro buhoro ese no kuvuga ngo rero mu ntambara ku rucunshu kugira ngo ibintu bigere hariya imvo n'imvano yabyo uko byagenze aho niho abantu benshi bafite n'amatsiko eh kuko nange ntago njya menya amateka eh ariko ngo ngiye kwigiraho yes ikintu cyabiteye hari abantu bashakaga ingoma mu gihugu guhirika ingoma icyo gihe hari hari ingoma hari ingoma y'abanyiginya aha yes abashaka kuyihirika ubwo abashakaga kuyihirika bari abega okay ariko impamvu bashakaga kuyihirika nuko barebaga bagasanga mu byukuri ingoma y'abanyiginya nta gitangaza kirimo siko ni ingoma nk'izindi zose siko ishaka kwerekana ibyiza kugera ku byiza ari uko yahemutse atari uko yabikoreye kuko hari abantu benshi bagendaga bagambanirwa ku gihe cy'abami uhereye kuri Mutara Rwogera hari abantu bagiye bagambanirwa kuri Kigeli wa kane Rwabugiriho bicagati noneho bigeze ku kunuza kuri uriya mwami wari wimitswe w'ubita Rutarindwa kubera kutamenya kudaha agaciro ngo amenye icyo yaragijwe bituma yimenekera mu mugabekazi utari mama we utari nyina wamubyaye umutsindirano ndetse n'abiru bamubwira bati nyamuneke irinde wica muri izi nzira kugira ngo uyu mugabekazi wifitiye umuhungu we kugira ngo atazakwiganzura akaba ariwe yimika ugasanga ntago ari kubyumva yimenekeye mu kugirira icyizere umugabekazi utari nyina noneho ibyo ngibyo byatije umurindi abashakaga guhirika ingoma babona uburyo bwose bushoboka kuko byasaga naho imbaraga Rutarindwa yari afite mu kiganza yaziherezaga umugabekazi Kanjogera ariko mu by'ukuri kugira ngo abo bashakaga guhirika ingoma babigereho neza bifashishije kujya bafata abagabo bari intwari ndetse n'abiru bakabohereza ku rugamba rutari ngombwa kugira ngo bagweyo babandi babone uko basigara bototera wa mwami Rutarindwa cyane cyane ndagaruka ku mugabo bita Bisango bya Rugombituri wohereje kurwana n'abazungu ahantu bita Ishangi ya Kinyaga kugira ngo babuhazi yenda ngende Ishangi ubwo ni icyahoze ari Cyangugu icyahoze ari komini Gafunzo no kuvuga uwo mugabo ubundi mu gihugu yari azwiho ubunyangamugayo yayigeze kuba n'umugabo w'ingabo z'igihugu ingabo za Rwabugiri yari afite ingabo ze z'umwihariko zo bitaga interamacumu ariko cyane cyane we icyo yakoreshaga mu nyirizi nicyo yangaga kwanduza cye ni ukwanduza imico ye n'iy'igihugu cye n'iyabo yayoboraga bose kuko we byagaragaraga ko hari igihe iyo yabaga ingabo atari we uyoboye ingabo mu bitero babaga bagabye cyangwa se mu byo zashinzwe kurinda iyo yabaga atazirimo akenshi na kenshi zimwe na zimwe zarigumuraga mbega ingabo zitarimo Bisangwa kugira ngo zibone intsinzi ku rugamba ntabwo byabaga byoroshye bitewe n'ubutwari n'agaciro yari yifitemo uwo mugabo Bisangwa yaje kuba umwiru mukuru wa Rwabugiri wa Kigeli wa kane Rwabugiri ni ukuvuga umwiru cyangwa se umunyamabanga we amabanga yayandi udashobora kumenera uwo ari we wese Bisangwa niwe wayabikaga ni ukuvuga mu gihe cyo gutanga rero kwa Rwabugiri uwo nguwo Bisangwa Rwabugiri niwe yasize ashinze amubwiye ati uyu mwana kugira ngo azagume ku ngoma arame niwe mbishinze uzakoresha ubwenge bwose bushoboka ariko kubera ko uwo mwana yari yarimenekeye mu mugabekazi we nakwita nka mama we ariko wa undi umutsindirano byatumye amahirwe yo kugira ngo Bisangwa amurinde wa mwami Rutarindwa yatesha agaciro kugeza ko banapanze mu ntambara abo bakabare bapanze mu ntambara yo kujya kurwanya abazungu bari bazi ko Kigeli wa kane Rwabugiri yari yasize avuze ko abazungu bataneshwa batagomba kurwanywa ahubwo ko ari abo kwakirwa bakanegosiya mbega bakabaha ibyo bashaka nabo bakabasaba ibyo bashaka mbega bakumvikana ariko abandi bashatse kubasa abashakaga ngo guhirika ubwami bw'abanyiginya
bo basemburaga bashaka ngo barwane n'abazungu ko bari bazi ko nibabona ayo mahirwe yo kurwana n'abazungu abari bakigikiye ingoma y'abanyiginya baraba bacitse intege nabo bakabiga nyine bakabona uburyo bigarurira ingoma ni ukuvuga ngo rero habayeho kugambana bisango bya rugombi turi hari mu kwezi kwa karindwi mu mwaka w'1900 mwaka w'1896 1996 bisango bamwohereje ku rugamba agezeyo areba uko umwanzi abamereye ko abazungu bari bafite imbunda bararwana hasi hejuru ariko abanyarwanda bari bafite amacumu n'imiheto ntacyo byigeze ntacyo byo byakoze ku kigaragara imbere y'imbunda z'abazungu ubwo barwaniraga hehe barwaniraga ishangi kinyaga ubu ni mu karere ka Nyamasheke noneho rumaze kwambikana bamwe muri babandi bari ku isiri bashaka guhirika ingoma bo bakuyemo akabo karenge bariruka barahunga ngo sabega n'aba bakigikiye yes kuko n'abana b'umwami harimo abatari bakigikiye iy'imikwa rya Rutaringwa kuko Rutaringwa tugarutse inyuma gatoya Rutaringwa ntago yari mwene rwe ntago yari intaga y'umwana wa Rwabugiri Pire yari umwana hari ukuntu yazaga nk'ubu ufite abana cyangwa se mfite abana umwami yaba areba akabakunda bitewe n'inyungu abafiteho akabakwambura akakubwira ati yende uzagenda ubyara abandi ariko abana batwaye yes bitewe n'inyungu n'icyo ashaka kuzabakoresha yenda n'urukundo abafitiye bitewe n'imigambi ye n'ubwo buryo Rutaringwa rero yimiswe ntago ari umwana wa Rwabugiri bwite rero kuba yarimye ingoma atari mwene Rwabugiri mu nda abana ba Rwabugiri ba nyabo byabakoze byabateye akantu mu kubatera akantu bituma batamushyigikira kumva rero ko bari bashaka kumugambanira bakamuhirika ibyo babyumvishe vuba niko byagiye bigenda noneho ubwo ngarutse kuri uwo bisanga ubwo bari mu ntambara ababashoye intwari turakuzi nta rugamba ujya utsindwa bisanga we yari azi ibyo ari byo ko bashaka kumwicisha kugira ngo bazabone uko bahirika uwo mwami nyine Rutaringwa noneho bisanga ageze mu ntambara rwagati abandi bakijijwe n'amaguru arebye uko ingabo ze zihaguye ararahira ati ntago nahunga nasubira ibwami mvuga ko nahunze umwanzi wansanze ku butaka bw'u Rwanda ahindukiye ari kwataka ari gusaterana n'abazungu abona umwana w'umwami Rwabugiri ari kuyabangira ingata imisozi nyine ari kwiruka yahunga intambara aramuhamagara ati yewe mwene Rwabugiri ati nta soni nawe urahunze undi ati aramubwira ati uwo nguwo uwo mwana w'umwami aramubwira ati n'umwami ubwo ari hano namubwira ko mpunze ati kirazira sinshobora kuzongera kurwana n'abazungu kuko mu kanya nk'ako guhumbya batumariye abantu bantwariye intwaro bataza aho nakuye ati mu buzima sinshobora kuzongera guhangana nabo bisanga aramubwira ati ibyo wabivuga bikumvikana mu bitero twakoze mu mahanga ariko guhunga uri mu Rwanda urahunga uri mu Rwanda uhungire he bisanga aramubwira ati njye kirazira ntago nasubira ibwami mvuga ko nahunze umwanzi uri ku butaka bw'u Rwanda nibwo bisangwa yakomeje gusatira abazungu umuzungu bitaga ndumva ari umubirigi wo bita Lieutenant Sandrat niwe warashe bisangwa isaso ryo mu gahanga yes bisangwa ngo aho yari kumwe n'umugaragu we yizeraga cyane bose baguye hamwe noneho ibwami ba bandi bahunze baragenda bamenyesha umwami ko urugamba rwagenze ko abanyarwanda bahaguye bashize baravuga bati rero nitugaragaza ko ari twe twagabye ibi bitero bizatuma twangana n'abazungu ahubwo reka tubigereke kuri bisango rukuvuga ibwami kwa Rutaringwa bose bohereza intumwa ariko yohejwe na cyane cyane n'abanzi bashaka kumuhirika boherere cyane cyane harimo na wa mugabekazi yizeraga boherereje intumwa abazungu barababwira bati mugire amahoro ku butaka bw'u Rwanda ati twamenye neza ko ibitero mwagabweho ati ntimuzagiye ngo nitwe twabyohereje twabibagabyeho ati ahubwo ni umugabo bita bisangwa ati twebwe twifuzaga kubakira mu mahoro atariko yaduciye inyuma bagabaho ibitero mu buryo atatugishije inama noneho ubwo abazungu baravuga ati ubwami bw'u Rwanda buretse ko harimo ibyigomeke ariko ubwo bwitwa gutwakira baboherereza impano ibwami baboherereza impano abazungu aho bari aho ngaho ishangi
n'abazungu boherereza izindi ariko bari bazi neza ko icyo gite abanyarwanda bo nibwami bari bazi ko icyo gitera ari bo cyaturutsemo atari kuri bisango ahubwo ari bya bindi byanikize byo gushaka kwe amakosa yanjye nkashaka kubonya tsindiraho kugira ngo ayazirengetse gari ngara bakayatwikira yes no kuvuga ngo rero bamaze gushyikirana n'abazungu abazungu barababajije bati ubundi bisangwa ni muntu ki utugabaho ibitero atabagishije inama kandi arimwe mufite ubwami nibwo cyane cyane hatangiye kuvuka iki kintu cy'inzangano hagati y'abanyarwanda zari zisanzwe zihari mu gasuzuguro gakabije bavuga ngo nyine ngo bigaruriye abahinza ngo ibiki n'ibiki ariko icyo gihe nibwo batunguye baravuga ngo bisangwa mu muhutu abahutu niko bameze nta discipline bagira icyo gihe rero ibwami ntago bumvikanaga n'igihugu cyo mu majyaruguru kiriya cy'uburere cyo kwabaruka rwa bishimwa ahubwo ati n'ikimenyemenye muzatambireyo muzarura imico yabo kuko ntago bazabakira mbega ni ukuvuga ngo abicyo gihe bari ku ngoma bigaragaje ku bazungu nk'aho ari abana beza rumva kandi koko n'abazungu bakabibona koko baraje barakirwa babaha ibyo basabaga ndetse baraberurira ati twebwe impamvu tubakira turi imfura nyine turabatutsi ko mwumva ko baba bafite hari amazina ya gitutsi baba bafite uyu mwihariko ariko cyane cyane n'abahutu babaga bahari ariko mu kuhaba bakemera ko abatutsi ari intwari nyine bafite byinshi byiza birenze ibyabo ariko buri wese akubahira undi mu kibuga cye nta byo kuvuza ngo mbe nagutesha agaciro mu kibuga cyawe cyangwa se nawe waza kuntesha agaciro uyitwaje ngo ufite ubudahangarwa runaka bugaragara muri make urabona ko nk'aha muri uru rugo nshobora kuba ndi muri geti ya kumba kamwe yenda itari narimo sima siko ariko igikenewe ni uko nza hano nkabona urahanyubahiye nanjye wazaza iwanjye uko hari kose nkahakubahira kandi bikakunyura twese bikatunyura nta shyari ntaki ni ukuvuga ngo rero bamaze abazungu nibwo bageze ku butaka bw'u Rwanda nibwo bamenye ko ku butaka bw'u Rwanda nubwo ari u Rwanda rw'abanyarwanda ariko harimo abandi bantu babiri batandukanyije ubwoko aribo batutsi n'abahutu abahutu byaje kugaragarira n'abazungu ko abahutu bumva nabi cyane bahereye kuri uwo bisango bya rugombituri siko noneho bikagaragazwa na barukara rwa bishingwe mu majyaruguru imyitwarire bageraga ku bazungu nyamara bagera mu ngoma nyine nyiginya y'abatutsi bagasanga bo barakirwa neza amakuru bashaka barayabona ibyo bashaka barabibonera ku gihe bigatuma bigaragara ko abahutu bumva nabi abatutsi bo bakaba bashaka imishyikirano nk'uko bohereje intumwa ishangi bazoherereza abazungu bavuga bati turashaka kubakira mu mahoro nta kibazo cyacu noneho ubwo ngubwo abazungu bo mu kubireba nabo burya nta gihugu nyine kitagira ubutasi mu kubireba babonaga ko byanga bikunda hari ikindi kintu cyihishemo atari gusa bishingiye ku ki muri ba bandi bari beza ba batutsi bari beza haje kuvamo intambara yo ku rucunshu yaje ikurikirana n'iyo yabaye ishangi intambara yo ku rucunshu buriya iyabereye ishangi haciyeho amezi make nk'ane cyangwa atatu kuko iyabereye ishangi yabaye mu kwezi kwa karindwi muri ayo mezi nk'atatu ane ba bandi bari abanyamahoro ruba rurambikanye umwami arishwe abari bo mu kigiki bose barishwe uretse tuyinjiremo neza uko iyo ntambara ku rucunshu ni benshi bafite ibibazo nk'ibyo nanjye mfite bafite amatsiko kumenya neza uko byagenze hari ba bazungu iyo ntambara yarangiye bari abazungu nta ruhare bagize muri iyo ntambara ku rucunshu noneho ariko ndashaka dusubire inyuma gato hari abami babiri hari Rwabugiri n'undi wavuze witwa Rwabugiri na Rutarindwa uvuze ko Rutarindwa atari mwene Rwabugiri yari umwana warezwe nk'uko bagenaga banyaga abana beza akajya kubarera umwana rero yarezeza kuva mu nyina b'umwami bari abantu Rwabugiri na Rutarindwa bari batandukaniye umwe yari umwego undi ari umunyiginya bo batandukanyaga bate nuza icyo nzi Rwabugiri yari umunyiginya ariko noneho Rutarindwa we yari umwana wabyawe
n'umuryango wavagamo abagabekazi cyangwa se abageni b'umwami yes ubitaga abakono kandi mu icyo gihe hari imiryango ibiri ivamo abagabekazi cyane cyane nabega n'abakono yego ngo nabyumvise tugere no ya ntambara igiye kubaho ngaho ku rucunshu ngo n'umwami agapfa tubire ko byagenze no kuvuga ngo rero iyo ntambara ijya kuba umwami rutarindwa kubera kwizera kwizera umugabekazi utari nyina niho mugaburiraga ibyo kurya yamuzaniraga habaga harimo ibirozi by'ibifutero sinzi niba wabimenya kwaza ukahira ibyatsi ibintu bidasobanutse nk'uko ubona urumogi kwa nk'uko ubona urumogi hari uburyo ushobora kuruhamo umuntu we atabiza zingo ni ibintu byiza ariko bikarangira yarabaye zizenye nta bwenge agifite bwo kwitekerereza bigatuma umutekereza umuganisha yashaka no kuvuga ngo yamuzaniraga ibyo mbega icyo icyiza umwami rutarindwa yabagateze kuri ku mugabekazi umugabekazi we yazaga ari undi mutega muteza ariko amwereka ko ari icyakiza amuzaniye baramuhwinjarika burundu ariko abari bashyigikiye rutarindwa kubera ko ntacyo babashaga gukora atari rutarindwa bahaye itegeko barategereje baracacura bakoresha ibishoboka byose kugira ngo bamugaragarize ko ubutegetsi bwe buri mu kaga ariko umwami ntiyabishyikira akavuga ati uriya ni mama kuko nta nyina yari afite akumva nyine ya profise nawe umubyeyi bigatuma atisesengurira ariko abari abiru bakuru harimo uwo bita kibaba cyandungutse wari ushinzwe kurinda ingoma Karinga kumwe n'uwo bita hari undi mwiru mukuru waguye ku rucunshu icyo gihe wari umuhanga mu ntekerezo z'ubwiru icyo gihe bari bamaze kubona ko bisanga bavuyeho we yarangije kugwa ishangi ya kinyaga nabo baratsimbarara baravuga bati ibi bintu kugira ngo ntago twatera umugongo igihugu ngo natwe tujye kugambana tugambanire umwami umwana w'umwami Kigeli Rwabugiri yadusize mu biganza ahubwo bizatuma tugwe mu izi ntambara cyangwa se tubeho kuko bari bafite itegeko ry'ubwiru rivuga ngo iby'ubwami nta mabanga arenze kuri ibikorwa bya muntu ni ukuvuga bavugaga ko ubwami bushyirwaho n'Imana atari umuntu ubwo Imana mbega ni uko bizagenda kose niyo izabishyira ku murongo Kigeli Rwabugiri yari akiriho Rwabugiri yari yaratanze yari yaratanze ni ukuvuga ngo rero ariko wa mugabekazi w'umutsindirano batsindire Rutarindwa akaba ari umunyiginyakazi we yari umwega yari yifitiye n'umuhungu we bita Musinga we yashakaga kwimika ashyigikiwe n'abasaza be n'abana b'umwami Rwabugiri kuko baravugaga bati ntago twimye ingoma kandi ari twabana wa Rwabugiri none uyu nguyu we yavuye ni ukuvuga ngo rero baje gushoje izi ntambara iyo ntambara niyo dushaka kwinjiramo ngo tumenye ukuntu yatangiye cyane cyane iyo ntambara mu kuyitangira bivugwa ko ngo gukora abatwa ngo bakubaganyije inzuki ngo nyine bikavamo imvururu inzuki ziri gusandara ziri kurya abantu ukabaza ku mpande zombi kwikanga ko uruhande mbega rumwe rukikanga urundi kuko ngo bahoraga bameranye nabi barebana ijisho ribi cyane ku mpande zombi ni ukuvuga ingabo za Rutarindwa n'abari bashyigikiye Musinga bahoraga barebana ikijisho cyane ni ukuvuga ngo rero izo nzuki ngo zisandaye mbega bari bategereje icyitwa imbarutso bamwe bavuga ati hagize ikiba twarwana tukigarura ingoma abandi bavuga ati hagize ikiba tubonye amahirwe twarwana ku mwami wacu ni ukuvuga mu icyo gihe rero intambara yasandajwe ngo n'inzuki cyane cyane z'abantu bari bari kwagika imitiba noneho ubwo bahera ubwo abo kwa Rutarindwa barahaguruka nabo kwa Kanjogera kwa Musinga barahaguruka barareba na yingwe ariko babona ko byanga bikunda nta ruhande rwari rugamije gutera urundi ahubwo ko ari izo nzuki ari ikibazo cy'inzuki cyajemo nibwo umuhungu bita umugabo bita Gakaningu niba ari umuhungu niba ari umugabo simbizi yarebye bahagaze aravuga ati n'ubundi ni handi uko biri kose iyi ni intambara wari ku ruhande rwa Musinga afata icumu rye aritera mu ngabo za Rutarindwa ruba rurahogeranye rero barakamatana barwana ubwo mu kurwana byagaragaraga ko ingabo za Rutarindwa ziteguye neza nyine zari ziteguye kurwana ku mwami wacu ziri mu birindiro
mu kurwana basatiriye urugo ngo rwaka ingoro nyine y'umugabe kazi kanjogera mu kuyisatira bigaragara ko abari ku ruhande rwa Musinga bari kuneshwa nyine mu kuyisatira kabarewe ni ngoma z'impuru z'abari ku hamagarira rubanda gutabara umwami kabarewe yaciye inyuma we yarafite ubwenge ibyo yakoraga yarabizi yaciye inyuma uko bandi bahuruza ngo rubanda mutabara umwami we yohereza intumwa zigenda zivuga ati uruhande rwa Musinga mwerekane ko ari rwa Rutarindwa kuburyo abaje baje gutabara umwami bisangaga bari kurwana ku ruhande rwa Musinga bazi ngo ni Rutarindwa bari kurwanaho yes byaje gutuma rero abari ku ruhande rwa Musinga nyirizina ari b'igihugu cyose gihindukirana kibahindukiranye rero abari ku ruhande rwa Musinga bo barwanye bazi icyo bashaka noneho ko ari ukwica wa mwami bakica n'abantu be bose Rutarindwa yes noneho uko abaturage bari kwambikana n'ingabo zari zirinze Rutarindwa Rutarindwa yaravuze ati ibintu ntago biri ngombwa amahoro ajya mu nzu n'abana be inzu barayishumika yo yitwikiye mu nzu yitwikiye mu nzu iyo nzu harimo harimo ingoma ngabe nyine zose sakaringa n'izindi ziyigaragiye ni ukuvuga ngo rero abari aho ngahe imbere mu rugo kwa Rutarindwa bo bari bazi ibibaye ibyo aribyo harimo cyane cyane abatwa barindaga umwami bo bararahiye baravuga bati umwami agihumeka abantu bateye uru rugo baba abanyarwanda bangana iki turabamarira ku icumu abatwa barahagurutse barwana iyo ntambara koko kandi koko barayicogoza ubona ko hari uruhare runini bayigizemo harimo cyane cyane umwami umutwa witwa Sembogo Senkima nanuza na Semunyima hari n'undi nibagiye gatoya cyane cyane uwo Semunyima we yafashe umuheto yinjira mu ntambara ahitana abagabo ba icumi bakeka ku icumi bari ku ruhande rwa Musinga kandi bakomeye mu gihe yari akomeje intambara yarahindukiye arebye ubwami asanga urugo ruri gushya ahita amenya ko umwami ariwe uwitwikiye mu nzu aravuga ati byanga bikunda ntabwo umwami yansiga ashyira umuheto ku rutugu nawe aragenda yishora muri ya nzu baracyane abandi nabo bakwirimishwa kuko bari babona ko uwo barwanagaho nyine birangiye noneho muri uko kurangira bigaragaye ko Musinga Munoza Rutarindwa amaze gupfa nubwo Rutarindwa yitwikiye mu nzu n'umuryango wose n'aba batwa bamurindaga nabo bose bajya nabiruha keretse Semunyima ni uwo nguwo wari ku Semunyima niwe wiroshye nawe mu nzu avuga ati umwami ntago yansiga abandi bakwimishwa haro abicwa baricwa abandi barahunganye yes no kuvuga rero abasigaye abo ngabo kabari nibwo noneho yatangiye kwerurira abaje batabaye bazi ko bari batabaye Ntuza Rutarindwa we yahise afata Musinga mushyira hejuru aravuga ati Musinga Ntuza Rutarindwa yari ikigomeke kigometse ku bwami kuko si umwana wa Rwabugiri ati dore umwana wa Rwabugiri nyawe uyu niwe Rwabugiri yasize yimitse ariwe Musinga ni ukuvuga rero abari aho bari batabaye n'abatware bose bari bazi ko batabaye Rutarindwa bifashe impungenge bifashe impungenge nyine bamenya ko bakamye ikimasa ko bahenzwe ubwenge ariko baravuga ati kuko umwami ntakiriho n'ubundi ntakundi reka tuyobe ku uyunguyu nyina wa Musinga akaba nde Musinga nyina wa Musinga ni Kanjogera akaba ari nawe ari umugabekazi w'umutsindirano kuri Rutarindwa noneho yiboneye umuhungu we niwe bagiye kwimika noneho noneho nibwo ayo makuru yageze mu gice cy'amajyaruguru kwa Rukara rwa Bishingwe kuko bari kure y'ibwami bigeze ku gice muri ba Rukara rwa Bishingwa barasara bati ibyo ntibishoboka tumwami tuzi Kigeri yimitse ni Ntuza ni Rutarindwa ata uwo nguwo Musinga aje kwiba ingoma yibiwe na bene wabo muri makeya baravuga bati ntago tuzapfa kuyoboka kandi koko abantu bakera ntago bapfaga kuyoboka uko bishakiye noneho muri icyo gihe baje kugaragaza isura mbi kuko abazungu bari guhabwa karibu mu gihugu bikagaragara ko igice cy'amajyaruguru kiri kubafungana umutwe kitari kubakira aricyo cyari kiyobowe na ba Rukara rwa Bishingwe haziyemo nabo bita ba Basebya nabo bandungutse
bigaragara ko igice cy'amajyaruguru nyine cyane cyane ari cyo cy'abahutu kitari kumvikana neza n'abazungu kandi kitari kumvikana n'ingoma nyarwanda nyine kandi Musinga yarashyigikiwe n'abazungu Musinga yarashyigikiwe n'abazungu kuko yari yabahaye karibu yego ariko abo mu majyaruguru ntago babikozwaga noneho mukatabikozwa kwabo abantuza abari ibwami kwa Musinga babona uko baprofita bagasaba ubufasha abazungu kugira ngo babashe kurwana n'abantu bo mu majyaruguru babigizeyo siko nibwo rero na abantu nk'abarukara rwabishinga banze kuyoboka abazungu burundu bibaviramo kwicwa ubwo cyo icyo nshaka cyane cyane cyo kugaragaza ni intandaro iyo ntambara yo ku rucunshu n'ingaruka zavuyemo kuza kugeza Repubulika itangira itangira kugerwaho noneho nibwo abazungu bafashije byagaragaje ko bagiye gufasha Musinga kwigarurira cyangwa se kurwanya abamugomera noneho ubwo ngubwo bafatiraho barwana na barwanya barukara rwabishingwe ariko mu kubarwanya bakavuga bakagira wa mwuka wo kuvuga ati n'abahutu n'abahutu siko bari gufunga umutwe noneho igihe kigeze bamaze gutsimbura rukara rwabishingwe mu majyaruguru nihuse bamaze kubatsimbura Musinga nta mwanza gisigaranye ari we n'abazungu mu gihugu cye atangira kubumva nabi ibyo bamusabye ntabibaye nawe ibyo abasabye ntibabimuhe kuko yashakaga ubugenzuzi bw'igihugu cye mu biganza bye nabo bakamubwira bati reka reka ugomba kuba kujya ukora ibyo tugutegetse ntabyo kuvuga yego uzitwa umwami ariko ntuzagira uburenganzira muri rubanda nyirizina ye n'imana mwasengaga na za nyabingi n'icyo umuterekera n'ibiki twe tuzanye amadini yacu yego yes ayo madini amajije kuhagera Musinga abona ari guta agaciro mu baturage kuko umuturage bari bazi ko umwami yubaho ariko yabona abazungu bamubwiza inani na rimwe bakamusopesha ibyo ashaka kugeraho ntabigereho abaturage batangira kumutesha agaciro bikundira abazungu noneho muri uko kwikundira abazungu Musinga agahagurukira abo baturage bari kumusuzuguza ndetse yahagurukiye kugeza no kubana bakavuga ati ngiye mbonye uburyo umuntu wese wabibutse umuzungu n'umwana wanjye ubwe namwica ntago yandarana abana be bamwe baramuhunga bitewe nyine n'uko yashakaga kuyobora ayoboza ibitekerezo bye ashaka icyubahiro nk'umwami hakabazungu bo bakamugaragaza ati ntacyo uri cyo ugomba kujya ukora ibyo twagutegetse ukagendera ku murongo wacu byatumye rero abatarumvaga neza umwami Musinga babona uruhande rubarengera bashyigikirwa n'abazungu bashyigikirwa n'abazungu ubwo ni ko iterambere riri kuza bari gupanga gukora imihanda n'ibiki byose mu gushyigikirwa n'abazungu abatavugara rumwe n'umwami batangiye gushyigikirwa n'abazungu cyane cyane abagiye abumvaga n'abari abatutsi kuko bari bo bagaragaza ko bafite ubwenge bwo gutekereza kandi kuko bafite n'ijisho rireba kure noneho ubwo ngubwo abo ngabo bashyizwe ku murongo bari kwigumura kuri Musinga byaje kuba ngombwa ko abazungu aribo biyumvamo cyane bari kwigumura ku mwami Musinga noneho bikagaragara ko n'abana be abana ba Musinga batari kubyumva kimwe nawe batangira kumwigomekaho noneho Musinga akavuga ati abazungu bari kunsuzuguza abana bari kunyambura abantu banjye bari kunyambura icyohere mu gihugu nyine akabanga urunuka tugarutse inyuma gatoya yenda ku bintu tuzagarukaho icyo gihe cya Musinga yinyimye ingoma u Rwanda cyane cyane ruri gusa n'uri kwakira abazungu b'ababirigi na kuba b'abadage hanyuma rero mu ntambara ya mbere y'isi irangiye abadage bari bamaze gutsindwa haje ababirigi mu kuza kw'ababirigi rero batangiye gufatanya na Kiliziya Gatolika kubera ko idini na politiki cyangwa se iyobokamana na politiki burya ntabwo bisigana batangira gushyira hamwe Musinga yanga kuyoboka amadini yabo yanga kuyoboka n'abazungu kandi imbere yaragaragaza ko yabakiriye mu gihugu ari bayobotse atangira gushaka kubarwanya rero baramuca bamucira hanze y'igihugu bimika uwo muhungu we uza umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa
no kuvuga ngo rero umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa amaze kwima ingoma yayobotse abazungu ashakira ineza igihugu cye yego no kuvuga ngo we yatangiye kureba kure atangira gusesengura reba nyirizina indangagaciro z'umunyarwanda za nyazo zazindi zo guhangana n'umwanzi uri imbere mu gihugu bagahanga kuko umwami Mutara iyo yimikaga iyo yimikwaga yabaga ashinzwe gutegurira umwami w'intambara ari we Kigeli yes kugira ngo aza uwo mwami Kigeli azime ari bubashe guhangana n'abanzi b'igihugu ab'imbere mu gihugu n'abari hanze yacyo noneho umwami Mutara amaze kwima Rudahigwa we uko yagendaga akura byamugaragariraga ko umwanzi igihugu gifite ari abazungu n'abantu bumva nabi imbere mu gihugu atari bya bintu byo kuvuga ngo ibyo bumva batubwira ngo guhenga abanzi bacu ngo Kongo ngo yatwaye ubutaka bwacu iki n'iki we si icyo yarebaga kuko yaravugaga ati abo ngabo batwaye bafite ubutaka bw'u Rwanda ntabwo aribo babwihaye nubwo igihugu cy'u Rwanda gisigaye ari gitoya ariko ibyacyo byajyanywe ababifite ntabwo aribo babyihaye rero nonoza Mutara Rudahigwa we yakomezaga gutumbira abo bazungu kandi akanatumbira acyaha n'umwanzi wari imbere mu gihugu ari washakaga cyane cyane gukandamiza rubanda rugufi no gutesha agaciro abandi ahandi bakumva bakomeza guhakwa no guhekwa n'iki ariko we nk'umuntu waje kuyoboka ubukristo ashyizemo mu mutima we wose atari ukujijisha atari byo kuvuga ngo ni ukubaha umubyeyi hari imbogamizi n'ibizitira ubwami bwe yashakaga gukuraho yego yes mu kubishaka rero abari hafi ye baramubwiraga ati cyane cyane yashakaga guha agaciro ubwoko bwakandamizwaga cyane cyane bw'abahutu abatwa n'abatutsi rubanda rugufi bari aho ngaho basanzwe noneho ashaka kuvuga abashaka kumutesha agaciro n'imigambi yari afite bakavuga ati bakagenda bamumaza ngo nuza ngo Rudahigwa ngo ni umwami w'abahutu ntabwo ari umwami w'igihugu cy'u Rwanda ntabwo ari umwami w'abanyarwanda ariko mu by'ukuri abatutsi ntabwo bagaragazaga ko aribo ari abatutsi mu gihugu bo bagaragazaga ko ari abanyarwanda ntabwo bajyaga berura bavuge ngo turi abatutsi oya baravugaga bati Rudahigwa ni umwami w'abahutu nyine yarengera rubanda rugupfa gakabya ntabwo ari umwami w'abanyarwanda bashaka ariko akavuga ati mu bubasha mfite ibyo nshaka gukora nzabigeraho nibwo rero igihe cyo gushaka ubwigenge bw'u Rwanda kuko nawe yageze aho niyumvikana na Kiliziya Gatulika nyirizina n'igihugu cye abonye kiri kugana mu mage igihugu cye yakeguriye Kristo umwami ntabwo yigeze akegurira abazungu cyangwa akegurira Kiliziya Gatulika ariko byageze muri 54 atangiza inkubiri yo gushaka ubwigenge kuko yabonaga ko hari icyo ashobora gukora ku mwanzi we muri icyo gihe ibihugu bimwe na bimwe muri Afurika nabyo byashakaga ubwigenge ariko we yayitangije muri 54 mu kuyitangiza bigeze 57 haboneka igice kitamwumvaga neza kivuga kiti imbere yuko tubona ubwigenge bw'u Rwanda turashaka ubwigenge nyabwo noneho bw'abahutu yego aribo cyane cyane barashaka nuza repubulika nyine 57 nibwo abaserutse Rudahigwa ntabwo yabakomye mu nkokora yego ni ukuvuga navuga ko yemeye demokarasi kandi ari umwami ntiyabakomye mu nkokora ngo akoreshe ububasha bwe nk'umwami ngo abarwanye abica agenza ati ahubwo bahawe uburenganzira bwo bajya mu rubuga muri uko kujya mu rubuga rero babona ko abazungu babona ko Rudahigwa ubwenge afite ari ubwo gushaka kubegura kubarwanya mu gihugu cye mbega ibitekerezo byabo ntibijye mbere abazungu rero baza bavuga ati reka dushyigikire bariya bari kutwitabaza bashaka ubwigenge bw'abahutu bwa rubanda nyamwinshi nyine noneho ubwo ngubwo kubera ko Rudahigwa yabonaga icyo kintu ko atazagitsimbura nyirizina bitewe n'iki wa mwanzi uri mu gihugu cye uri gutuma abantu be batumvikana biragaragara ko nta kintu yazageraho adafatanyije n'abanyarwanda uko bakabaye noneho ubwo Rudahigwa aravuga ati igihugu cyanjye nkishyize mu maboko y'umwami Imana kandi nzakomeza mpangane n'abo bantu mpaka akaraso kanjye kanyuma
Aba bahanzi bari imbere mu gihugu barwanyaga Rudahigwa. Ntabwo namenye bari bo. Mu by'ukuri unawe umwanzi w'umuntu n'uwo mu rugo rwe. N'uwo mu nzu ye. Burya iyo ufite umuntu wiringiye ngo ni umuvandimwe. Kuko wambwiye ko wavuze ko Rudahigwa yari umwami w'abantu bose. Yes. Ndetse wageze n'ubwo bamwita umwami w'abahutu. Kandi Rudahigwa nyine yari umututsi pe. Yes. Si byo? Ariko noneho wowe ngo na rubanda rugufi bose akaba punda kimwe. Siko washatse kuvuga abarwanyaga ubutegetsi bwe ko we wavuze ko yanumviraga abazungu yarabumviraga aranayoboka n'amadini yose ya Gikristo noneho abamurwanyaga ubutegetsi be nibo ntari kubona rero yewe abarwanyaga ubutegetsi uhereye no kuri abo bazungu yabanje kuyoboka nibo bagize igihe baramurwanya kuko yari hari ibyo uko umwana akura hari imyanzuro umufatira akayanga bitewe n'inzira ashaka kunyuramo ku giti cye nawe rero yumvaga byanga bikunda ahageze amarije gukomera bamurekera igihugu cy'akakiyobora uko abyumva yes noneho bigatuma abanzi be nyirizina atazi atazi b'imbere mu gihugu yes b'imbere mu gihugu baca muri babandi ba navuga bashaka babo bashaka ku bashaka kwicara heza siko abashaka kwicara heza umuntu akaba atakwanga ariko kavuga ati kugira ngo uyu mwanya anyese yicayemo kugira ngo umushyitsi kwemo birasaba ko mbanza kumuhagurutsamo igihe yaba hari mbega umuntu kwanga ashobora kuguhora ibyo ufite avuga ati wigiyeyo nkicara nta kibazo ntago naba nkikwanze ariko igihe icyo yatsimbarara kuko gifite ibyo kwakora ku iyo ntebe icyo yatsimbarara nibwo umwanzi wawe agenda arushaho gukaza umurego noneho mukaba n'abanzi beruye noneho igihe kigeze umwami nuza mu Rudahigwa bamwe bamugira inama yo guhunga kuko babonaga byanga bikunda amaherezo ye azicwa bitewe n'umwuka wari uhari Rudahigwa nawe nkabisanga aravuga ati ndagakamba kamba ntago nahinguye igihugu cyanjye ahubwo nakimenera amaraso nibwo rero n'amakuru maremare nibwo yaje kugwa mu Burundi yaje guhunga ntabwo yarahunze ahubwo yari agishaka ubwigenge bwa nyabwo ariko abari bashyigikiye repubulika abazungu buriya bari bafite ubutasi bagaragariza ko Rudahigwa akiriho naho abashaka repubulika baboneka nta muntu uzamuyoborana igihugu kuko rubanda rwaramwumvaga cyane runamukunda rubanda rwaramukundaga kandi ku mpande zose kuri uyu ruhejuru baramukundaga kandi abazungu nabo bakaba bifuza umwami bakoreramo nawe akabereka ko adashaka kuvugirwa amashaka bikozwa agomba kuyobora igihugu cy'uko abyumva noneho ubwo abaharaniraga repubulika bo bagaragaje ko bari guharanira repubulika y'abahutu birabyo byo kuvuga ngo rubanda nyamwinshi icyari kigendewe ni uguharanira repubulika y'abahutu sibwo kuko aribo bagaragaza ko batsikamiwe bitewe n'amakimbirane n'iki byose guhera kuri ibyo byo ku rucunshu bakandogera babeshya ngo bisanga ngo niba wagabye ibitero ku bazungu babeshya ngo abazungu ngo baturuka mu gice cy'amajyaruguru abazungu bakareba uko barukara babitwaraho bari abantu banga agasuzuguro bariya abantu bigatuma bavuga bati byanga bikunda abaharaniraga repubulika bavuga bati byanga bikunda turashaka guhorera ko hagiye hamanika amaraso menshi muri biriya biha kandi amaraso adafite impamvu ku abantu batwaraga amajyaruguru n'iki amenwa n'abazungu n'iki noneho abaharaniraga repubulika baravuga ati mbere na mbere yuko na repubulika nyine ubwigenge bwa rubanda nyamwinshi cyangwa ubwigenge bw'u Rwanda buboneka turashaka ubwigenge bw'abahutu noneho banabivuga mu bazungu bikumvikana kuko bazi ko ingoma ifitwe n'abatutsi noneho ubwo abazungu baza kugirana amasezerano n'abantu baharaniraga ubwigenge harimo ba Gitera ba Kayibanda n'abandi barababwira ati tugiye kubafasha kubona ubwigenge ariko mu mabwiriza muzatanga siko mu migambi muzagira ntimuzagira umugambi wo gushyigikira umututsi muri iki gihugu tugiye kubaha siko mu byo tugiye kubafasha byose ntimuzashyigikira umututsi babyemeranya batyo n'ikimenyimenyi bamaze guhabwa repubulika habayeho gutegura idarapo ry'igihugu rya repubulika iriya ya mbere nyine repubulika imaze kujyaho bateguye idarapo kugira ngo bayemeze nyine kugira ngo bemeze ko izajyaho bemeze ko igiyeho habaye ngombwa ko bayishakira idarapo siko
wumve ukuntu byakozwe baravuze bati ibyabaye abaharaniye Repubulika baravuze bati dufite ibyitegererezo by'abanyarwanda baba abakurambere bacu siko bitewe n'ibigwi bagiraga n'ibyiza bari bagambiriye kugeraho nibo bari gutubera icyitegererezo mu iryo darapo noneho baravuga bati kwikubitiro harazamo umugabo bisango bya rugombi turi siko niwe muntu twari tuzi w'imfura mu gihugu wari we wabaga wana yanabasha kuko yari umugabo w'ingabo yabaga yanabasha no guhirika ubwami umwe wishwe n'abazungu yes ariko aho yaguye aho ngaho nubwo mwamwishe mwamwishe mutazi icyo muzizanyirizina ariko mwiryo perereza ryose baje kumenya ko nubundi ibyo bitero byari byaragabwe n'ibwami ari uko ari bya bintu by'amatakira ngo ibwayo mibarimo kugira ngo babone uko baramuka noneho ubwo baravuga bati turafata n'ikindi cyitegererezo cy'umutwa warwuye mu ntambara yo ku Rucunshu ubita Senyima wafanye n'umwami watwikiwe hamwe n'umwami wari wanze guterana n'umwami nawe akajya mu nzu agahiramo noneho baravuga bati ikindi cy'agaciro kitagomba kwibagirana mu banyarwanda kigomba kurangwa mu iri darapo ni abantu iyi Repubulika tubonye abantu bayimeneye amaraso muri make abantu bishwe kugira ngo iyo Repubulika iboneke muri ya myivumbagatanya siko ariko mu by'ukuri mu kubyerekana nk'idarapo bo baje bavuga ngo ni idarapo ngo ry'amabara atatu harimo ngo rigizwe ngo n'umutuku usobanura bo baranabisobanura bavuga ngo n'umutuku ngo uvuga ngo abantu bahara bapfuye iri muri ya myivumbagatanya Repubulika iri guharanirwa siko bavuga mbere twetwe bavuga ko ari amaraso y'abahutu yamenetse yamenetse muri kiriya baharanira Repubulika bisa nabyo yenda da ariko nyirizina ariye amaraso rese rudahego yapfuye nta maraso yagiraga ubundi umutwa n'umututu n'umuhutu bose bagira amaraso kandi bose barapfuye muri aho rero hariho gukwepakwepana n'abazungu bari babonye Repubulika nabo habayeho gukwepakwepana ni ukuvuga rero byageze nko ku mutuku ho bareruye ariko bageze ku bururu nako bageze ku muhondo baravuga ngo umuhondo ngo ni amahoro siko ariko amahoro mu by'ukuri ntabwo ushobora kubona amahoro utarwanya ntibibaho siko amahoro bavugaga barengerezaga kuri bisango bya rugombi turi siko wameneye amaraso igihugu ashakira amahoro igihugu cye akicwa n'abazungu ishangi siko noneho baravuga ngo rure rucaca ngo ni icyizere yes icyizere icyizere ni ukuvuga buriya abasango butaka mu Rwanda kuva na kera cyangwa se abatwa nta gaciro bigeze bahabwa mu gihugu ariko kubera imyitwarire yabo kubera ko umwana niwe wihingobye bigaragara ko igihe kizagera bagomba kugirirwa icyizere nabo bakigirira icyizere ku buryo igihe kizagera bakavuga bati n'umusango butaka akabona agaciro ko biturutse mu mbaraga ze n'ubwenge bwe apana ibyo kuvuga ngo ni ibyo yahawe ni ukuvuga rero iryo darapo rimaze kwemezwa sinzi ntabwo nanjye ndaperereza neza menye ngo ninde muntu wagenzuye iki kintu akaba ari we ugishyiraho babishyize mu bintu bisa n'ubwiru wakumva ngo umutuku ngo urasobanura ngo amaraso y'abahutu yamenetse nk'uko babivugaga baharanira ubwigenge ariko byagera ku bururu byagera ku muhondo bavuga ngo ni amahoro byagera ku kunuza ku rucaca bakavuga ngo ni icyizere rubanda isanzwe ntabwo yabikurikirana ngo imenye ibyo ari byo ariko ku muntu wize amateka warahuye n'ibibazo byose ukabitekereza neza ugafata ibitabo n'ibindi ukabaza abantu ukareba abantu b'intwari bahanganye n'abazungu ku ikubitiro ukareba noneho na ya ntandaro yo kwangana hagati ya n'abatutsi ku buryo bweruye ikintu cyagiye kibikongeza cyane cyane waza kureba wabihuza neza nk'ubukeretse nabiteguye neza nkakora imbonerahamwe yabyo y'ukuntu byagiye bipangwa ugasanga neza neza bisango bya rugombi turi wari umuhutu ibwami bakavuga ko ariho wagabye ibitero ku bazungu mbega bagaragaza ko ari cyo bakavuga turiya n'icyo tutazi ni ikintu kiraho cy'igomeke ba bandi bimitse Repubulika bo baje ari we baha agaciro yes ko baravugaga ati abibwami bo abangaba bibwami bo baragahambanye nta kintu gihambaye batugejejeho
ahubwo uyu bisanga niwe tugomba gufata icyitegererezo barongera ku butwari bw'imbaga y'inyabutatu bafata uwo ngo se nyuma waguye mu ntambara yo ku rucunshu kuko ariko impamvu suko hari habuze abatutsi b'imbaraga bafite n'indagaciro nzima ahubwo nuko baharanegeye Repubulika bumvikanye n'abazungu ko nta kintu cy'umututsi bari buzanemo nta cy'agaciro cyo mbega nta gaciro bari guha umututsi ko umututsi yakandamije Rwanda nyinshi yakandamiza Abahutu bo niyo sisiteme yabashaka kugaragaza nibwo rero abaharaniraga Repubulika bemeje kuzamura ririya darapo bashyigikiwe n'Ababiligi ariko tugaruke kuri iki kintu ari Bisangwa yishwe n'Ababiligi siko n'abazungu siko ari intambara yo ku rucunshu yo nta ruhare abazungu bayigizemo yesi ibyo bizwi n'abanyarwanda siko ari nuza ari na Rudahigwa apfuye ari abazungu babigizemo uruhare niyo myivumbagata nyiri kuba n'abazungu bari kuyigiramo uruhare ariko harimo n'umwanzi rwa runtu runtu ruhara hagati y'abanyarwanda narwo rubigizemo uruhare suko hari nta bandi banzi bari bahari ariko si barabo kurwanywa nk'abo ngabo nk'umwuka abazungu bazanaga n'abari imbere bahoraga bashaka kwicara ku ngoma bazana bahoraga bazana umwuka mu icyo nicyo cyari cyo kurwanywa ku rwego rwo hejuru kurenza ibindi byose ni ukuvuga ngo rero Repubulika irabonetse idarapo ry'igihugu rirazamutse ariko mu kubishyira mu biganza byabo cyangwa se mu kuba mu biganza byabo bikagaragara ko nta mbaraga bafite zo kurinda icyo kintu bagezeho abazungu nyine bo bari bazi gusesengura bagafata inasi bagasesengura bagatata mbega baje kuvuga bati byanga bikunda iyi Repubulika abantu bayiharanire ntago bayihabwe idahawe ba nyirayo nyirizina aba idahawe rubanda cyangwa idahawe Abahutu bayiharaniye nibwo baje kuvuga bati abantu binaha cyane cyane abo banyagitarama bamaze guharanira Repubulika harimo bakayibanda usanga bakunda gushyingirana n'Abatutsi mu buryo bworoshye kandi byanga bikunda uwo bahiritse n'Umututsi nibibeshya bagashyingirana nk'uko bisanzwe cyangwa se tukabashyiraho ngo abe aribo bayirinda Abatutsi bazabinjiramo babakubite hasi mu kanya nk'ako guhumbya nibwo bahagurukije rero baravuga bati igice cy'amajyaruguru icyo tugomba gushakamo abantu mbega dushingiye Repubulika akaba aribo bayirinda kuko babaga barize amateka y'igihugu cyose baragitase bakamenya ngo agace kanaka nigashingirana n'aka siko bari bazi ko agace k'amajyaruguru katajya gakingirana n'abanyagitarama nyine ari Abatutsi ntibibaho bafite ibyo bahuriraho byabo umwe akubahira umwe hariya ariko ntabwo bajya bashyingirana yego nibwo rero abazunguza Ububiligi bwahaye misiyo umukoloneli bitaga Rujiste baravuga ati muhagurutse abantu bo kurinda iriya Repubulika mukore igisirikare muri makeya yego igisirikare imbaraga za iriya Repubulika tuyishyire mu maboko y'abasirikare rubanda bayobore ariko hari abasirikare bagomba kurebera hafi kugira ngo umwanzi atazabinjirira wa Mututsi bahiritse ku ngoma atazabinjirira akaza kubiganzura nibwo rero batangiye gutoragura abantu nka Habyarimana mbivuge gutyo nubwo yaje kuba perezida nibyo mu gihe cye ariko mu gihe yazanwaga na bakanyarengwe bari rubanda nk'abari nta kintu bari bazine niyo Repubulika ntayo bari baraharaniye nyirizina kuko ngarutse ku mwami Ndahindurwa 59 Rudahigwa amaze gupfa mwami Ndahindurwa yerekeje mu gace Habyarimana yavukagamo Habyarimana yari ataraba umusirikare no muri bya politiki atazi ibyo ari byo ariko ageze mu ako gace abaturage baravuze bati nta muntu uri buvugane n'umwami usibye ntuza Habyarimana Habyarimana yarakiri umunyeshuri yarakiga bisanzwe nyine nk'uko hano mu uyu mudugudu haza umuyobozi mukuru perezida w'igihugu aje bakavuga ati nta wundi muntu ushobora kuduhagararira imbere ye ntabwo turabihanye yese wowe uri ugenda uvugane waba ari ufata ijambo uvugane n'umwami Habyarimana nubwo bwa mbere yabonanye na Kigeli Ndahindurwa kuva icyo gihe Ndahindurwa yahise byabaye ngombwa ko mu myaka yakurikiye yaje guhunga aribwo ba Habyarimana nyine bakanyarengwe n'abandi bashyirwaga mu gisirikare ariko batazi imisiyo iyo ari yo
misi yako batazi kariyo kurinda iyo rep bega badafite ubwiru bwose bushoboka yes bamaze rero kugeramo neza bamaze kuba basirikare nibwo bagiye berurirwa icyo bahamagara ibicyaricyo banabwirwa ko bizaba ngombwa igihe kigeze akaba ari bo abaharaniye Repubulika bakigirayo abo bayishyikirije nyirize na abo baharaniraga kugira ngo babone Repubulika akaba ari bo bayifata mu biganza noneho yes abaharaniye rero Repubulika bo bakomeje gutsimbarara harimo na Kayibanda bavuga bati nitwe twayiharaniye nitwe tugomba kuyobora by'iteka siko noneho bigatuma nka Kayibanda akareba akavuga ati abangaba nibagumaho bazambangamira harimo bambonye umutwana abandi agasa n'ubigijeyo kuko muri nawe ingoma yari yamuryohanye nyine yego nkuko n'abambere bya bega byacu gukunda ingoma si yes nicyo kintu cyakomeje kituraha mu kaga ariko uko byavansa Kayibanda akabona Habyarimana niwe muntu ufite ubwenge bushoboka Kayibanda atangira nawe kwiyamurura kuri ba babirigi bamugejeje kunoza kuri Repubulika kuko yabonaga hari ibyo bamusaba adashaka kugenderaho avuga ati njye igihugu ndashaka kugifata mu biganza byanjye nabo rero batangira kumugumukaho buhoro buhoro niko gufata Habyarimana buriya yari umugabo ugenda runono niba Habyarimana niba afite ibyo mutumvikanaho ntabwo yapfaga kukwerurira igihe cyanyu kitarangira yaragutegerezaga akagukorera ibyo akora ibyo agomba gukora niba ari ukukurinda akakurira ibyiza mbega ushaka akagukorera akabigukorera ariko igihe cyabaga cyagera umusabye ngo akubwize ukuri yaguhaga ukuri gushoboka kose nibwo nuza Kayibanda yagaragaje ko mu bamushyigikira agakomeza kugira amaboko habe mu baturage habe no mu gisirikare agomba kwiyegereza Habyarimana Habyarimana icyo gihe ngo byagaragaraga ko ngo mu ofisiye bari bariho icyo gihe hari umuntu wari ufite wari ushoboye kurusha abandi ariko iryo ryari ibanga nanone rya aba babiri bashyize bazanye abo ngabo ngo bari bo bayobora igisirikare igihe kigeze Habyarimana azenguruka neza Kayibanda mubona ko abona ko atagikwiriye kuyobora igihugu kandi ko adashaka no kurekura bari inshuti ku buryo rw'urwego rwo hejuru bari inshuti kuko Kayibanda yizeraga Habyarimana cyane bamajije kubona ko atari ngombwa ko ayobora igihugu apanga kudeta aba ariko ngarutse imbere gatoya ariko iki kiganiro cyanabaye kirekire nakabije narengereye duhagarikira tuzasohokura ubutaha twazasohoza gato cyane rite geraho urangiriza icyo nshaka cyane cyane kwereka abazareba iki kiganiro ko nanjye nkurikirana n'ibiganiro byanyu ariko duhagarikiye mu uwo mwaka ubwo cyane cyane muri 2023 Habyarimana akore kudeta ariko mukubihagarikira icyo nashakaga ni ukugaragaza ibyabaye cyane cyane 59 Repubulika uburyo yateguwemo nibyo abayishakaga bari bagambiriye kwerekana indangagaciro bari bagambiriye gushyira imbere harimo no gutegura idarapo ry'igihugu siko ibyo nkurikijeho bya Kayibanda na Habyarimana na Wambonye Umutwa ni nk'ibirari byakomeje nshaka kwerekana nk'uko nabanje ku rugo bwa Rwogera n'umuhungu we rwagugira ariko nshaka kwerekana ibyo ku rucunshwa ni ukuvuga ngo ubutaha tuzasukurira ku 59 noneho tuzamuka yes tuzazamuka 59 tugeze muri intambara yatangiye muri 90 tuvuge iby'icyenda kane noneho hanyuma yabyo ni ubwo nanjye yenda nzana berurira nkatangira kubaganiriza eri gundi rike uriya mwana uriya muhungu ni muntu kindi n'umugabo ndubatse mfite umugore n'umwana umwe Iranzi Eric mu karere ka Kayonza igira neza Eric mu karere ka Kayonza niho mubarizwa ikiganiro rero cyari cyiza cyane ariko tugisubira ngaha ni urubyiruko n'amateka urumva ko imyaka ya 30 ni ngahe mirongo itatu n'umwe urumva yuko wakurikiye cyane reka tugushimire cyane rero kuba utinyuka ugatanga ibitekerezo ni rwo rugamba twatangije kandi turabizeza abadukurikiye bose ko uyu mwaka ari ugusoza urugamba murakoze cyane nanjye ubutanda bizera yenda ahabayeho gusobanya amagambo ntago bizabaho nzaza niteguye neza n'ibiba ngombwa ko
mumpamagara nyine nkaza gutanga ikiganiro kindi. Urakoze cyane. Turagushimiye.